umunezero ni ikintu abantu baba bashaka kubona, ariko ibisobanuro byawo biratandukanye hagati y'umuntu n'undi. Akenshi umunezero ni igihe umuntu yumva ibyishimo, akunzwe, aruhutse, ndetse no gushima buri kimwe. Nubwo umunezero ufite ibisobanuro bitandukanye, akenshi usobanurwa nko kubana n'amarangamutima meza ndetse no kugera ku byishimo mu buzima. Ndabasuje kandi bahaye ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Ni mu gishe twahariye personal development cyangwa se nyiri iterambere rya muntu. Uno munsi wa none tugiye kurebera hamwe iby'umunezero usobanura nk'uko abahanga cyangwa se ubushakashatsi bwagiye bubisobanura. Yewe kusanyije kandi ugiye kubibagezaho, ndi Muhir, psychologist. Mbahaye ikaze. Abantu benshi bavuze ku buryo umunezero w'ukuru usobanurwa, bashobora kuba bavuga ku buryo biyumva muri icyo gihe cyangwa se bakareba ku buryo bumva ubuzima muri rusange. Kubera ko umunezero rero ari ijambo rikoreshwa mu buryo bunini, abashakashatsi n'abandi bita cyane ku by'imibereho myiza akenshi bakoresha ijambo ubuzima bwiza bwo mu mutwe iyo bavuze ku buryo bw'amarangamutima. Nk'uko ijambo rero risobanura, ubuzima bwiza bwo mu mutwe bushingira cyane ku buryo umuntu yumva ubuzima bwe muri rusange muri icyo gihe. Hari ibice by'ingenzi by'umunezero. Igice cya mbere ni ukugaragara kw'amarangamutima. Buri muntu agira amarangamutima meza ndetse n'amabi. Umunezero rero akenshi uhuza no kugira amarangamutima meza kuruta amabi. Igice cya kabiri no kwishimira ubuzima. Ibi ngibi bijyanye n'ukuntu wumva wishimye mu bice bitandukanye by'ubuzima bwawe, harimo umubano n'abandi, akazi, intsinzi ndetse n'ibindi bintu ubona ko ari ingenzi cyane mu buzima bwawe. Reka turebere hamwe uburyo bwa Aristote bwo gusobanura umunezero. Uyu nguyu ni umuhanga w'umufilozofe wabayeho. Aristote, umunyabwenge wa kera cyane, yasobanuye umunezero mu buryo bunyuranye. Yavuze ko umunezero ari kimwe mu byifuzo by'abantu, kandi ibindi byifuzo byose bigamije n'ubundi nabyo kugera ku munezero. Aristote yatanze ibyiciro bigera kuri bine by'umunezero. Icyiciro cya mbere yakise umunezero w'ako kanya. Uwo munezero uvuka mu byishimo by'ako kanya, nko kubona ibintu bishimishije cyangwa se kurangiza umushinga, amashuri cyangwa se ibindi bintu wakoraga utegereje ko birangira. Icyiciro cya kabiri yakise umunezero uva mu kwigereranya ndetse no mu ntsinzi. Uwo nguwo uvuka mu kwigereranya n'abandi ndetse no kugera ku ntego z'igihe kirekire. Icyiciro cya gatatu nicyo yise umunezero uva mu bikorwa byiza. Uwo nguwo uvuka mu gutanga umusanzu mu buryo bufatika ku bandi cyangwa se ku muryango runaka. Icyiciro cya kane yakise umunezero uva mu kugera ku byishimo n'ubundi. Uyu nguyu uvuka mu kwishimira uburyo ubuzima bwawe bwagezeho intego zabwo. Twakwibaza dute se ubundi umuntu unezereye cyangwa se nibihe bimenyetso ubundi by'umunezero? Nubwo uburyo abantu babona umunezero ushobora gutandukana, hari ibimenyetso bimwe abashakashatsi bareba mu gupima neza ndetse no gusuzuma umunezero. Bimwe rero mu bimenyetso by'umunezero harimo kwishimira ibiriho, kwishimira umubano n'abandi ndetse no kumva ugerageza ibyishimo. Ikindi ni ubushobozi bwo kwiyakira, kubasha kwakira ibihe bigoye ndetse no kubirenga. Burya ngo bigaragaza imbaraga mu buryo bwo gukira. Hanyuma hari n'uburyo bwo gushimira, bugaragaza ishimwe n'ibyishimo ku bintu byiza byo mu buzima bwawe. Burya ngo nabyo n'uburyo bigaragaza umunezero. Ikindi ni ukwitaho. Burya ngo kwita ku buzima bwawe ndetse no gukora ibikorwa byagutse byo kwitaho mu buryo bwiza, nabyo ngo biri mu bintu bigaragaza ko umuntu anezerewe. Ushobora kuba wibajije ngo ubundi se abantu bagera ku munezero mu buryo bumwe? Ibi ngibi reka mbigusubirishe ubwoko bw'umunezero. Hari uburyo butandukanye bwo gutekereza ku munezero nk'uko uyu muhanga Aristote yabigaragaje. Hari ubwoko bubiri bw'umunezero.
ubwoko bwa mbere nubwo yise hedonia, uyu munezero uva mu byishimo, uhuza no gukora ibyo ushimishijwe nabyo, kwita ku buzima bwawe ndetse no kugera ku byifuzo ndetse no kumva umunezero muri wowe. Hanyuma hari ubundi bwoko bwa kabiri Aristote yise eudaimonia. Ushobora kuba wumvisha idaimoni ariko ntago ariyo, ni eudaimonia. Nimba mbisomye nabi simbizi, ariko nuko nguko. Ubu bwoko bw'umunezero bwo ushingira cyane ku gushaka indangagaciro ndetse n'intego mu buzima. Ubu bwoko buri mu gihe wumva ko ubuzima bwawe bufite agaciro, intego ndetse n'icyerekezo. Bifitanye isano rero no gushyira mu bikorwa inshingano, kwita ku ntego z'igihe kirekire, kwita ku nyungu z'abandi ndetse no kubaho mu buryo bwawe bwite. Nusanga ibingibi ubyujuje, ujye umenya ko uri muri iki gice cyangwa se hari uburyo wageze ku munezero runaka, nk'uko nyine uyu muhanga Aristote yabigaragaje iki gice. Ushobora kuba wumvisha ibingibi byose mvuze ku munezero ukavuga uti ubundi ni gute ntanezerwa, ubundi nagera ku munezero gute? Hanyuma hari uburyo bugiye butandukanye bwo kugera ku munezero. Nubwo hari abantu bamwe baba bafite umunezero w'ibanze, hari ibintu ushobora gukora kugira ngo urusheho kugera ku munezero cyangwa se kubaho ubuzima bwiza. Ikintu cya mbere, kurikirana intego z'ubuzima bwawe. Kugera ku ntego zifatika cyane cyane zishingiye ku iterambere ry'umuntu n'umuryango bishobora kongera cyane umunezero wawe. Icya kabiri ni ukwishimira ibiriho. Gushimira ibyo ufite cyangwa se no kwishimira ibyo ukora ni ingenzi cyane mu ntambwe yakugeza ku munezero. Icya gatatu ni uguhindura imitekerereze. Nibyo koko wabyumvishe neza, hari imitekerereze ukwiye kureka n'imitekerereze ukwiye kwiga, mbese kugerageza kugira ngo ugere ku munezero. Gushaka uburyo bwo kubona ibintu mu buryo bwiza, igihe wumva ibyo bikugiraho ingaruka burya ngo nabyo ni ibintu byakugeza ku munezero. Kubera ko iyo bimeze gutya nyine, bya bindi ubona nk'ibigoranye cyangwa se nk'ibibabaje, wowe bihinduramo ibintu bishobora kukubaka ndetse ukaba wanabibyaza umusaruro rwose, bikaba byagutera umunezero bitewe n'uko kubibasha cyangwa se kubica amazi ndetse no kubibonamo ibisubizo nyamara byari ibibazo. Hanyuma icya kane ni ukwimenyereza kubana. Munyarwanda we yaravuze ati kubaho ni ukubana. Hanyuma kubaho mu buryo bufasha kubaka umubano mwiza n'abandi, ni ibintu bishobora kugufasha kugera ku munezero utari wakageze mu buzima bwawe. Icya gatanu ni ugukora imyitozo ngororamubiri. Burya ushobora kuba utakoraga imyitozo ngororamubiri, ariko iki nacyo kiri mu bintu bishobora gutuma umuntu agera ku munezero atarasanganywe. Kubera ko nk'imyitozo ngororamubiri ifite inyungu nyinshi cyangwa se inyungu ku buzima bwawe ndetse no ku marangamutima yawe. Ikintu cya gatandatu ni ukugaragaza ishimwe. Kwerekana ibyiza mu buzima bwawe burya ngo nacyo ni ikintu cy'ingenzi gishobora kugufasha kugera ku byishimo ndetse n'umunezero utari wakagize cyangwa se utigeze ugira mu buzima bwawe. Ikintu cya karindwi ni ukureba intego yawe. Benshi bagerageza kureba iby'abandi bagezeho bakumva nabo bahita babigeraho ako kanya, nyamara birengagije ko hari byinshi batarageraho cyangwa se hari byinshi badafite byabageza kuri ibyo ng'iby'abandi bagezeho, bityo bagasabwa kubaka intego zabo zishobora kubafasha kugera kuri byinshi nabo bashobora kubona nk'aho abandi babigezeho, nyamara nabo bashobora kubigeraho ariko nyine babanje guca muri iyo nzira yo kubaka intego, bagahera ku ntambwe ibanza bakazagera ku ntambwe ya nyuma y'umusaruro ushingiye kuri za ntego bari barashyizeho. Ibi byose nyine ni ibituruka mu gushaka intego zigaragara kandi zifasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Nubwo ushobora gutekereza ko ushobora kugera ku munezero, ariko hari ibibazo bigiye bitandukanye mu gushaka uno munezero. Nubwo gushaka umunezero ari ingenzi cyane, hari igihe umushinga wo kugera kuri ibi byishimo ushobora kunanirana neza neza. Bimwe mu bibazo rero bigaragara ni ukwita cyane ku bintu bitari ingenzi. Ahangaha nko gukoresha amafaranga ku bintu bishobora kugutera ibyishimo biruta kuyakoresha ku bikorwa bitagufitiye inyungu na busa. Ikindi kibazo gikomeye cyakubuza kugera ku munezero n'ibyishimo ni ukutagira inkunga y'abandi.
ahangaye inkunga ndi kuvuga si amafaranga cyangwa si ikindi kidasanzwe, ahubwo benshi usanga baba banyamwigenda bakumva ko ibyabo babigeraho bonyine, nyamara burya hari amaboko runaka ubukeneye. Rimwe na rimwe rero kugira inshuti n'abantu bashobora kukuba hafi uburyo bwiza birakenerwa cyane muri uru rugendo rwo kugera ku byishimo n'umunezero binyuze mu kugera ku byo ushaka mu buzima bwawe. Ikindi kibazo gikomeye abantu benshi bahura nacyo ni ugutekereza ku munezero nk'intego. Burya umunezero si intego ushobora kugeraho igihe kimwe gusa, ahubwo ni urugendo rukomeza rwose. Fatiraho rero ntuhagarare, ahubwo ukomeza ukora ibishoboka byose bitandukanye bishobora kugufasha gukomeza kugera ku munezero, kuko uzagera ku munezero ubone hari ibindi byinshi bishobora kuguhunda munezero. Urwo ni urugendo rutazahagarara, ahubwo kuzajya ugenda urugenda nibwo uzajya ugenda ugera ku mwuzuro ugiye utandukanye w'umunezero utigeze ubona mbere. Muri make, umunezero ugenda uzamuka umanuka uzamuka umanuka. Icyo rero usabwa gukora ni ugutuma umunezero ukomeza kuba ku kigero cyo hejuru, aho kugira ngo umanuke ugakomeza ukazamuka. Bizanyura rero muri za ngingo zose twavuze hejuru, udahagarara ubigenderaho akantu ku kandi. Ngana ku musozo, umunezero umaze igihe kinini cyane wemerwa nk'igice cy'ingenzi cyane cy'ubuzima bwiza. Uko twebwe rero dushaka umunezero bikomeje guhinduka cyane uko igihe kigenda gihinduka, cyane cyane ko n'iterambere riri kubyivangamo. Ubushakashatsi cyangwa si ibyo twaganiriyeho uno munsi bishobora kugufasha kumva neza uko abantu bashaka ndetse bakanagera ku munezero urambye. Ikindi kiganiro Psychology for Better Life ni mu gice twahariye ibijyanye n'iterambere rya muntu cyangwa se personal development. Nimba wagikunze kora like, kora subscribe niba utarayikora kugira ngo tujye tubana, ndetse yewe unadufashe gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye, hanyuma rero binaduhe kwaguka. Ndabibutsako kandi tubahuza n'inzobere mu by'imitekerereze, muri make iby'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire. Uba ukeneye kuvugana n'inzobere cyangwa se therapist, ushobora kutwandikira cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero tuba twatanze aho hasi, ubundi tukagufasha guhura nabo. Njye wakusanyirije ibi ngibi byose kandi nkanabibagezaho ndi Muhire Psychologist, nawe utambukira ikiganiro.